Turabasuhuje kandi twongeye kubaha ikaze mu mwanya w'ikiganiro cyacu twabageneye uyu munsi kuri Iyarure TV. Njye ndi MC Theo. Uyu munsi tugiye kuganira ku burere bw'abana mu muryango. Uburere bw'abana mu muryango buhagaze gute, ko tubona hirya no hino abana bari mu mihanda, mu bikorwa bigiye bitandukanye bigayitse, bambaye nabi, barashonje, abandi babyarira mu muhanda, barara mu bigunda, ntabwo biga. Ese babyeyi murereye u Rwanda, murabona u Rwanda rwacu rurimo rugana hehe, mu gihe dufite urubyiruko ruri mu muhanda, mu biyobyabwenge? Ndumva mwadufasha, sorry, mwadufasha tugafatikanya kugira ngo turerere u Rwanda, tuzagire u Rwanda twifuza. Kugira ngo rero tugire u Rwanda twifuza, babyeyi, tugomba kubigiramo uruhare. Ariko ntaranzika ngo ninjire mu kiganiro, ndagira ngo tubanze dusome ijambo ry'Imana turi busange muri Zaburi 127 umurongo wa 3. Zaburi 127 ku murongo wa 3 haranditswe ngo: "Dore abana ni umwandu uturuka ku Uwiteka, imbuto z'inda nizo ngororano itanga." Murumva yuko buriya umwana uko yavuka kose, uburyo yavukamo ubwo ari bwo bwose, umwana aba ari umwandu uturutse ku Uwiteka, ngo nizo ngororano Uwiteka atanga. Imana rero idufashe kugira ngo turere neza. Hari ibintu byinshi muri ino minsi bigenda bituma abana babura uburere, abana bakiyanga, abana bakajya mu muhanda. Bavandimwe, hari ikibazo gikomeje kwiyongera bucece mu miryango yacu, ikibazo cya divorce. Ikibazo cya divorce kiri ku isonga mu birimo gukururira abana kujya mu muhanda. Uyu munsi usanga abana benshi bari gukurira mu mibabaro hamwe, bamwe bakava mu ngo, abandi bakajya mu muhanda, abandi bakabura amahoro yo mu mutima kubera amakimbirane y'ababyeyi babo. Murumva ko ikiri ku isonga, babyeyi, amakimbirane yo mu ngo arimo gutuma abana babura amahoro mu mutima, bakajya mu myitwarire mibi, tukababona mu muhanda, abo bakunze kwita ba mayibobo, abana bo mu muhanda. Ibyo biraterwa rero natwe turi kubaha uburere budakwiriye. Raporo rero y'ikigo cy'ibarurishamibare, statistique, igaragaza ko mu Rwanda honyine mu mwaka wa 2025 handitswe divorce zigera ku 4479. Muri izo, 2629 zatanzwe n'inkiko muri uwo mwaka. Ikibabaje kurushaho, imibare yerekana ko hafi ya 41% by'izo divorce zabaye ku bashakanye batari bamaze imyaka 10 babana. Murumva yuko ingo ziri 41%, imyaka 10 yari itaragera izo ngo zibanye, zirangije zikora divorce. So sad. Urumva ko ari ibintu bibabaje cyane. Izi ngo kandi ziri hagati y'ino myaka 10 itari yagera, izo ngo zarabyaye abana. Abo bana urumva yuko bagiye guhura na bya byago twavuze haruguru, kubura amahoro mu mutima ndetse no kujya mu muhanda. Urumva rero, babyeyi, ko ari ikibazo gikomeye cyane. Dukwiye gushyira imbaraga cyane mu kugira ngo twirinde iki kintu cy'amakimbirane yo mu ngo ndetse n'amadivorce hirya no hino. Tekereza umwana muto ureba papa na mama batandukana. Tekereza umwana urara yumva intonganya buri munsi. Tekereza umwana ubura uwo yisanzuraho kubera urugo rwabaye intambara, urugo rwabaye ikibuga cy'intambara. Ababyeyi murarara muterana ingumi, muterana amasafuriya, murarara mutongana, mukubitana ibipfunsi, urugo rwabaye ikibuga cy'intambara. Urumva yuko ibi bintu ari ibintu bibabaje. Hari abana benshi bava mu mashuri, bishora mu biyobyabwenge, bajya mu muhanda cyangwa bagakurana ibikomere byo mu mutima imyaka yose. Ibyo bintu biba mu ngo zacu umunsi ku munsi bihungabanya abana ku buryo bakurana ibikomere bya minsi yose, by'imyaka yose, ugasanga abana barakurana agahinda kuzageza bapfuye. Abana buriya ntabwo bakeneye amafaranga gusa, bakeneye urukundo, bakeneye amahoro mu rugo, bakeneye kubona papa na mama babanye neza. Buriya mu bana, abana ibintu bakeneye, wenda ayo mafaranga ni ngombwa kugira ngo babeho neza, barye, banywe, bambare, ariko mu bintu bakeneye bya mbere, babyeyi, bakeneye kubona wowe n'uwo mwashakanye mubanye neza mu mahoro. Ibyo bintu bizabubaka cyane. Iyo urugo rusenyutse, kenshi abana nibo bababara mbere. Iyo urugo rusenyutse, buriya za divorce twavuze haruguru, iyo urugo rusenyutse abana nibo bababara mbere. Abashakashatsi n'abasesenguzi bagaragaza ko ibitera divorce harimo kutumvikana, ubusambanyi, ibibazo by'ubukungu, ihohoterwa, kutaganira hagati y'abashakanye ndetse n'ingaruka z'imbuga nkoranyambaga. Murumva yuko ibi bintu bitera ubutane, babyeyi dukwiye kubyirinda, ariko hasi hakazaho ngo ndetse n'ingaruka z'imbuga nkoranyambaga nazo zishobora kuzana amakimbirane n'ubutane. Ariko ngo kutumvikana, ubusambanyi, ibibazo by'ubukungu, ihohoterwa, ibyo bintu byafekita imibanire y'abashakanye, bigatuma abana babigiramo ingaruka nyinshi cyane. Bamwe mu rubyiruko uyu munsi binjira mu rushako batiteguye neza, bubaka urugo rushingiye ku marangamutima gusa, ariko urukundo nyarwo rukeneye kwihangana, kubabarirana, kuganira no kubahana. Ubona rero ko muri ino minsi urubyiruko rurimo rurajya mu rushako bameze nk'aho ari imikino barimo, bameze nk'aho ari ukwishimisha muri ya mikino yabo yo bajya bakina, ngo bateye amavi, ngo bagize gute, za bridal shower, ugasanga rwose hahiye nk'uko imvugo z'ubu zibivuga, ugasanga bameze nk'aho bari mu mikino, ariko kandi ikintu baba bishoyemo ni ikintu gikomeye cyane. Niyo mpamvu rero kenshi iyo bakandagije ikirenge muri rwa rugo usanga bimeze nk'aho bagikandagije mu makara yaka, ariko ngo bisaba kwihangana, kubabarirana, kuganira no kubahana. Babyeyi, nimurinde abana banyu, ntimukemere ko amakimbirane ahinduka umurage musigira abana. Babyeyi, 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 nimurinde abana banyu gukomereka, murinde abana banyu kwangirika, ntimukemere yuko amakimbirane ahinduka umurage muzasigira abana, kuko umwana ukurira mu rugo rurimo amahoro akura afite icyizere, ariko wakurira mu ntonganya zidashira ushobora gukurana ibikomere bitazapfa gukira. Reka twubake ingo nziza, reka twigishe abana urukundo n'ubwubahane, kuko ejo hazaza h'igihugu cyacu hubakwa n'imiryango ikomeye. Izi ni inama rero tubagira, ababyeyi, inshuti. Dufatanyije kurerera u Rwanda, duhekeye u Rwanda, tubyariye u Rwanda. Reka twubake ingo nziza, ingo nziza. Reka twigishe abana urukundo n'ubwubahane, kuko ejo hazaza h'igihugu cyacu hazubakwa n'imiryango ikomeye. Mubyeyi rero, ndakwinginze kugira ngo uhuguke, ibyo urimo, amakimbirane uyareke, ubusinzi, ubusambanyi, ibyo bintu byose byatuma amakimbirane aza mu rugo, tubonye yuko bisenya abana, abana bakajya mu muhanda, abana ntibige, abana ntibakurane ubuzima bwo mu mutwe bwiza. Kugira ngo nabo ejo hazaza habo hazabe heza, biradusaba kureka amakimbirane, kureka ibyazana intambara mu ngo. Abana bakeneye amahoro, bakeneye urukundo, bakeneye urugo rutuje. Murakoze rero kuba mwadukurikiranye, mwakurikiranye izi mpuguro, mwakurikiranye kino kiganiro. Reka turerere u Rwanda, nibwo tuzagira u Rwanda rwiza twifuza. Yari njye MC Theo cyangwa se Pasiteri Toneste. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagire neza. Mudukurikirane umunsi ku munsi kuri Yarure TV, turabaha ibyiza byinshi cyane kugira ngo dukomeze duhugurane. Kora subscribe na share ndetse na comment. Imana ibahe umugisha.